Z'umwana wibarutse mwiza, tuje kubyinirira umushyitsi waje atugana. Araje ya nkubito y'ikeza imena mu rungano, niwe mwiza. Araje ashinjagira gitori, ishami ryashibutse ku rindi. Impano mpawe mw'iyi mpamba y'iri bango ribitse ibanga, impano Imana itanze none imbwiye ubwira mbwira abayo, nkwije inganji kandi ngwije ubwenge ubwuzu bwa buganje. Ni ukuri Imana impaye impano ikwiye. Imfura yanjye rero, kibondo cyanjye, ubwo uje twese dufite ubwira bw'uko uzaba umeze mu bandi, reka nkubwire mw'iyi nganzo kandi ubyumve mw'iyi njyana, impamba izingiye mu muzingo w'iri bango ribitse ibanga. Impano yanjye igumuye abange, nguhire ibanga rihatse ayandi mw'iri bango ribitse ibanga. Ndabona ukwezi gukebye inzora, rwa rujeje rwuje isanza, abasaza bindikije imisango, imfura zigwije akanyamuneza, ziteguye kuguha ikaze. Cyo kebuka hirya, kebuke hino, amatwi yabange nguhe akabanga. Shenge nungutse ndi gusenga Imana itanga iduha gutunga umugisha, ubwenge niyo ibitanga. Mwana, uzubahe Rudasumbwa. Uwo Rudasumbwa ni nyirikamba, ikamba akwiriye ry'ikirenga, ndetse n'ayamena y'ubumanzi. Inyamibwa Imana yagize inyange, warayikwiye, ni Rudasumbwa, uzamwubaha uko bikwiye. Ikizira ucyange kijya iruhande, icyiza cyose ukigira icyawe, ukunde bose udasize n'umwe, cyane cyane mama ukubyara, burya aba yavunitse ngo uvuke. Ibise bisumbye ubukana isasa, asunika asimbiza ngo uze ku isi, ndetse agasinzirizwa akabagwa, amaraso aseseka wowe uvuka. Niba ufasha Imana kurema umuntu, uzamwubahe by'ikirenga. Mu minsi ibanza ukigera mu nda biba bigoranye ku mubyeyi, isesemi ntacyo agishyira mu nda, iserera azunga muzungazunga, bimwe yakundaga bikabiha. Amukorwa nta mibu yamuriye, ibiro bikanga bikabiyanga, isesemi ikitsanya n'umusonga. Uzajye wubaha uwo mubyeyi, ni ikirenganira Rudasumbwa. Uzi iyo agiye guca mu cyuma, nubwo ntacyo abashyira mu nda, bamubwira ko umeze neza, umutima mu nda ugatera neza, ndetse agataha yuje neza. Iyo iminsi yegereje ngo uvuke, ntabwo yarya ngo bijye mu nda, n'iyo yicaye ntaba atuje, ntaryama ngo ahamye ijisho, usanga atekereza ibizaba mu minsi ya mbere ngo uze ku isi. Yaba yicaye kwa muganga, imisare y'ibisiri ku musonga, iyi si yamwiyubitseho yose, nawe uhindukira udatuza, mu nda utera inkokora hose, imigeri uhindura n'amakofe n'izo nzara uba utaraciye, uko ataka nawe udatanga ituze. Rero uzajya umuha agaciro, ni ikirenganira Rudasumbwa. Nyumva nkubwire irindi banga: kuba kuri iyi si biragoye, kandi rero biranarenze rwose, ubyumve byo birahenze. Hari abiyita uko bashaka, amazina yabo akaba amazinda. Ntuzamere nk'abo ngabo, uzajye wibuka rino banga: Izina uhawe ukigera ku isi niryo rizandikwa mu muzingo uzakwinjiza ku rurembo, kandi ryandikwa no mu zindi nyandiko uzanyura muri ku isi. Cyo nyumva nkubwire: abantu usanze bazagusingiza bakubonye, bazakwibutsa ko uri mwiza, bazakwereka ko unarenze, nyamara nubavamo ukagenda bazahindura imvugiro. Uzi ko basinda bagaserera, mu kanya ukababona basengera, ndetse bahuje basabana. Bazisogongera mu musesi, isoni ntazo, bagasamara. Nubasanga muri iyo sura, uzase n'ubasiga ujye hirya usenga Imana niyo mugenga. Hari abazohereza message, mu kanya wumve barakubwiye ngo ya mafaranga yayobye. Uzababwire mu Gifaransa cyangwa Icyongereza uko ushaka, dore ko benshi batakizi, uzumva bahise bivugisha ngo uyu we ntazi n'Ikinyarwanda. Hari abo uzabona bikwije, abandi hafi aho bitije. Shenge, uzareke kwishinga abishushanya bakikinga, uzajye wambara wikwise. Erega hari n'abigize abacuruzi batararanguriye Dubayi cyangwa ahandi nk'aho ngaho, ngo ni indangamirwa nako. Iyi si yuzuye amazimano: bamwe bazagira bati Yesu, abandi hafi bati ni Yesu, hari n'abazavuga Jesus. Jezi n'ayandi mazina menshi. Rwose azaba aruta ay'isanzu Sekarama ka Mpumbu. Uzi ko benshi iyo basuhuje bavuga yuko bameze neza, kandi mu nda amara basebwa, bakakubeshya ko buje neza, byahebye ukajya ko ari ntabyo. Hari n'ubwo uzaba uri ku rugendo rwose, mwese muri ikivunge, wakwitsamura bagacweza imitwe bayubitse muri taci, bacatinga n'abiyo hanze. Muri iyi si yuzuye abadasenga, uzasizanire gusenga, bizagusindagiza urugendo. Iyi niyo ntwaro ndetse akabando mw'iri bango ryuje ibanga. Umugisha uzawubona iyo utanze, kuko ibyo utanze biruta ibije, kandi ibije biruta iby'ejo. Uzatange, bizagutunga. Uzajye wibuka ababuraye, ungane Mibambwe kare 1000. Irindi banga muri iri bango: mu gihe cyose nkihumeka, nubwo uzabona nsayuka, ntabwo nzigera ntezuka mw'iyi nganzo yuje impamba. Nuhinga ukabona byeze, shenge uzaramira abashonje, umere nka ya mfura turirimba. Uzasanga abafite intimba, bahoze ntabyo kubaza inkunga. Kandi nubagirira neza, uzirinde gupositinga. Nuhanga ukaba umuhanga, uzahanga ibi bya gihanga, ntuzibagirwe gusenga. Ezwa, kizwa, bera abandi urugero rwiza. Kandi uzajya ugira amakenga, amahoro akubiri muri iyi nyanja.